ndabashuhuje nanone uyu munsi noneho tugiye gutegura umugati navuga ko ufite intungamubiri nyinshi kuko ntago ndi gukoresha ifarini isanzwe ngiye gukoresha ifarini bayita sinzi uko bayita ni kuvuga iri complet ni ifarini iri complet nta kintu cyavuyemo ni nkuko wajya kugura ingano ukazisya gusa uko nta kindi kintu atari zira farini zisanzwe ubwo rero turi buze gukenera ifu y'ingano na ni kiro ndaza kuza gukenera sesame izi sesame na magarama ijana ndaza kuza gukenera amaforoma abiri ndakenera amavuta ya olive aya mavuta ni amagarama 40 cyangwa se ya mililitiro 40 ndaza gukenera ubuki mfite ni mililitiro 50 ndakenera amazi nayo ni mililitiro 900 ndaza gukenera ji ya stro imwe ngiyi ndaza gukenera umunyu amagarama 20 aha ndaza kuza gushyiramo nibihwagari ndaza gushyiramo imbuto z'ibihwagari hano izi ni imbuto z'ibihwagari aya ni amagarama 40 naha ngaha nkaza kuza gushyiramo izi ni inzuzi z'ibihaza nazo na amagarama 40 kuri sesame nari nibeshye ni na amagarama 60 nakoresheje ugusubishatse wakongeramo kanashyiramo nyinshi kupfa kutarenza byose hamwe amagarama 200 biri hamwe nkaza gukenera rero nanone umusemburo uhanye na amagarama 18 ni cyangwa se ya 18 umusemburo usanzwe imwe bita reville so ubwo rero icyo ndi buze guheraho cyambere ndahita mfata umunyu mushyiremo hariya ndafata izi zose mpita nzishyiramo hariya ndazivanga izi zo ndabanza nzivange kuko ndaza gukenera zivangiremo hano kuko igice ndagishyiramo ikindi gice ndaza kugishyiramo hejuru mpita ngishyiramo gutya ubuki mbushyiremo shyiremo amavuta mbese urebye byose ni uguhita mbishyiramo shyiremo ya ji ya sitoro cyangwa se indimu shyiremo wa musemburo nindangiza mpite nshyiramo amazi biroroshye ni umugati woroshye cyane ya amazi yose mpite nyashyiramo ahasigaye ikiri bukurikireho ni ugusonga nk'usonga ubugari ndagira ntya byose mbivange kugeza igihe ubona ko amazi yanoze ubu rero uko nguko bimeze ipate isa naho yarangiye uko bimeze rwose birahagije ubu igikurikiraho nta kindi ndayirekeramo ahangaha nindangiza ushatse wakoresha agaplastike kano ka plastic wrap cyangwa se ugashyiraho gutya ahasigaye ugashyira ahantu hasa hadakonje kwa ku buryo uyireka ndayireka iminota byibuze igera kuri 30 ubundi mpite noneho nyishyira mu maforoma ubwo rero turasubira nyuma ya 30 minute ubu rero ya minota 30 irashize ubu iyi pate bw'iyo nayirekeyemo hano ntago aba ari ngombwa ko ibyimba cyane kuko niyo kugira gusa ngo ifate pose gatoya ubu rero aha namaze gusigamo amavuta kugira ngo umugati utaza gufata ku ruhande kugira ngo gusa ngo ube siri yuko utari bufate ku ruhande mpitamo gushyiramo agafarini buri gihe agafarini gakeya ahasigaye warangiza ugakubita gutya mbese ukagerageza ku buryo ifarini uyikwiza ahantu hose mu nguni gutya n'aha
ubu ibi ni byiza bituma umugati uri buve mu neza naha no kuyindi nuko ndi bubigenze nabyo nuko kubita uko cyo ibi bituma kabisa umugati ukura mu neza noneho rero kwa ya pate yacu dore uko imeze ubu ndagerageza nshyiremo kugeza byibuze icya kabiri cyafo cy'iyi forme yacu no kuvuga ko Okay, sasa tumaze kubishyiramo uko nababwigeza mu cyakabiri kuko usiga umwanya iribuze kuza kubyimbiramo turongera tuzireke nanone byibuze iminota minimum ni iminota 30 ariko ubishoboye wareba kugeza ko biri bibe inshure byiri byibuze uwotsa urawotsa ugeze nkaha ngaha kuko nanone apana kureka ngo ugere hejuru neza ugeze nkaha akaba ari bwushyira mu ifuru habura kantu gato cyane ubu rero uyu ni umwanya nyanyagizaho utuzi dukeya hano hejuru ushatse wakoresha intoki ushatse wakoresha karoso ariko ndagira ntya tuzi duke hejuru nahariya naha ni kimwe duke tutwa kugira ngo ninshyiraho za ops nimbishyiraho bino biri buze kuza gufata uko nagutya hano none igikurikiraho hano rero ufite ikimamiyo cyangwa se ikindi kintu uragenda ukore ukozaho tu ndakozaho gutya kugira ngo bifate birahagije ubu rero naho mukanya ubwo ufite nk'ahantu hashyushye mu kikoni niho heza ho gushyushya ariko kugira ngo izamuke ubicyo ndi bukore ndashyira ahantu hari ubushyuhe buhagije ariko abantu bari nko mu bihugu bidakonja aho washyira hose ugafunga gusa uze kureba ko bigera hafi hano bari gushyira mu ifuru ubwo no kuvuga ko ubu muri aka kanya nka nyuma y'iminota 15 byaba byiza uyisa ucana ifuru umaze kubona byatangiye kuzamuka ku buryo nibigera aha uhita ushyira mu ifuru okay ubwo rero turasubira ifuru ngiye kuba nyicanye mu kanya ndayicana mu kanya ndayishyira kuri 200 na hanyuma y'iminota 30. Okay so ya wa mugati wacu rero urongi aho ugeze ubu ni sawa kuwotsa. Urabona hano harabura hakantu gato yo warugiye kuturengana. Ubundi nkuko nguko ahangaya ni sawa kweri kuba hagisigaye umwanya. Rero kuwotsa ifuri iri kuri 200 ariko ndahita nshyira kuri 180 nshyira kuri 200 kubera iki kwa kenshi yufunguye hita yongera ikamanuka. Kandi umugati yongeye kuwuteka nge mbanza gushyiramo amazi kugira ngo hazemo vapeur ni sinzi ya vapeur yo kugira ngo uzamuke neza okay reka tuwushyiremo rero ifuru yo kuri desa yahageze so ngiyo kizemo wa mbere abiri mfitana karahure karimo amazi mitangira ntyamo bafunga arangiza ubwo turategereza ubundi bitwara iminota 45 kenshi reka ngire iminota 40 kwanza tubanze turebe uko byifashe okay na hanyuma y'iminota 40 ubwo ndahita nshyira ku 100 inani so wa mugati wacu rero ubu ngubu urarangiye ya minota 40 yageze ndenzaho 5 ubu harenzeho iminota 5 reka dukuremo turebe rero ubu nguko ukomeze uwa mbere uwa kabiri nguyu hano irasa neza ndabona nta kibazo ifite wishoboye wayitukuramo gutya ubu none hari igihe ariko ukunda kunanirana
gasaba ko okay ah uvuyemo ntaribe ana kuvuyemo nta kibazo kenshi kugira ngo umenye ko wahiye nuko kubitano hasi iyo umvishe kivuga gutya uba wahiye yenda kuvuga nk'ingoma katagerageze n'uyu si ugishyushye hari igihe bigorana oya naho naho nuko so imigati yacu ngiyo rero ni umugati woroshye gukora mugerageze mu rugo mugerageze murebe ko bizavamo nka gutya ariko nkuko mpora mbivuga ukurikije recette mba natanze nge nkukora buri gihe nuko ngukuva mu pe sawa rero mugire umugoroba mwiza ukaba wakunze iyi video yana ukande kuri subscribe no kunzogera ku buryo video nzajya nshyiraho wazajya uyibona byihuse ko buri cyumweru byibuze ngerageza gushyiraho video ebyiri bye bye okay ubu rero ngiye kubereka uko wa mugati wacu wari umeze kumeze imbere nuko nguko twakuye mu meze okay sasa rero nuko mpora mbivuga mugerageze mu rugo ubwo mugire appetit bye bye